Ambwira ko ugiye kwihakana ngenzi zawe. Sinzihakana kubera yuko genyero nge niberamo byurabamo indaya paraside ya Mukashyaka itonde nze mbanze nzi kuramba kuko kubabara ntabwo nabyibuka. Paraside ya Mukashyaka Farisi ikimashini ari ukwe ntabwo tubana mu gipangu nubwo ari iniga yanjye na Cecile. Ubwo ni indazi zingahe maze kuvuga? Uvuze nka batanu. Abo ese ubwo mugabana abakiriya gute? Shaka umukiriya ajya ahashaka. Ubu se ubu ngubu tuvuga ko nta maduka urasanga akinguye kandi yose acuruza bimwe, ndetse nuko binjiza bimwe cyangwa buri wese ajya ahashaka. Serivisi ya nyayo ugomba gushaka niyo ugomba gukurikira. Yego, ubwo nari nzi ko wowe utariyo. Inyi inyi we Rene inyi. Ayi ndi kukuvugira nzi ko utariyo. Inyi n'inyi ndakubaza kandi nsubize. Inyi nyine. Nari nzi ko utariyo. Kuko uriya munyamakuru yavuze ati karitsiye barimo. Mvuze ngo iki? Inyi. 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 Intore. Ibaze ko twabivuyemo turi gucuruza indobo. Ibaze ko umuhambwa akundi iyo ngegera yavuze ngo gasogororo ngo inda ni 300. Urayizi? Nangahe se? Babarira. Ahubwo ceceka utazongera kuvuga uburaya. Bise birisiriye warabyutse uravuga uti ngiye uburaya ndaburetse. Uva uzi kumbana n'indobo n'ibirayi ariko bahita babirya neza kubera ko ndisha ndabyanga. Nkiviramo kare. Ubu usigaye ufite abakiriya. Fo. Shandabya. Usigaye ufite abakiriya byadanje. Nese uburaya waraburetse? Njyewe ubu mfite umugabo umwe ugomba kunkorera imiti kandi nta mugore agira abyura ngo naciye inyuma umugore reka reka.